ibivuga naho ni ikibazo gikomeye madam cyane akarutse cyane narajya kubivuga kugira ngo ntaribagira uruhare rw'amakrobe muri politiki yego nabo barasabwa gutegura development program bive kuri federation bije no kuma association kuma club bafite ubure bafite barasabwa bafite inshingano zo kuba nabo bategura program to development rw'amakrobe kugira ngo hazemo ya link ku buryo noneho bizoroha abana bava mu mashuri bashora kwinjira muri za club atari n'umuyobozi w'ikipe rero abibajije ubwo nizereka byumvishije arabyumvishije umuyobozi w'ikipe umubwira icyo nabonye muri politique ministre ntabwo arabyo muri detail kuko bazaba abayisomere n'itegeko ku umwaka wa 2022 yego ri federasiyo ziba zatangije youth leagues n'itegeko biranditse itegeko byanditse ubwo cyo kuma club abantu bazaga abo bana bafite impano bazajya he iyo bavuze federation hakina za club kandi abantu bumve yuko ari discipline zose ni VFA bazumve VFA gusa kuma club abyumve yuko atazicara ngo avuge ngo ministeri kuki ntacyo mwakoze bimeze bite youth league n'uruhare buri muntu wese arasabwa gukora inshingano ze kandi akazikora neza buri ruhare twese dukoze ibyo dusabwa ntago iki kintu mu myaka 2-3 tuzaba tuvuga indi nkuru itari ibyo uyu munsi ubwo wenda twahita tujya ku bibazo by'ibikorwa remezo mwavugaga muri iyi policy harimo gahunda ziteganywa mu rwego rwo kongera ibikorwa remezo bya siporo hari uruhare rwa leta mu kongera ibikorwa remezo bya siporo duhereye ku ruhare rwa leta mu kongera ibikorwa remezo bya siporo byegerejwe abaturage ahangaha ikintu cyakozwe cyangwa se navuga nka gahunda ihari hari ibyo duteganya turateganya ngira ngo wakomoje ibyo kuri tapi kuri wenda na Rafiki ntiwayivuze kuri stade aho ni ahantu hazwi mu mateka y'abanyarwanda kuva abantu bose ari abana aho hantu hari hazwi kandi hazamuye impano z'abantu benshi turateganya za district community sports centers turateganya ko buri district ariko wenda duhereye no ku turere bikazamanuka kugera kuri village a community sport facility aho buri muturage wese yisanga ahari ikibuga umuturage yibonamo ariko cyane cyane babana tujya tubona twese muri vacances abana ntibafite aho bakinira ababyeyi abana birirwa kuri televiziyo bakora iki kindi umwana akora icyo umuhaye n'umuhaha akinira arakina niba adafite ahasohoka ngo akinire abenshi tujya tubibona ukuntu abana basigaye bakinira muri kaburimbo bagatera agapira kubera ko badafite aho bisanga muri za quartier aho batuye ku buryo umwana agenda agakina yaba football yaba iki ariko akaba afite ahantu yisanzura aha rero turateganya ko at least tuzaba dufite izi district community sports center ikindi nuko noneho ngira ngo mwabonye ko umujyi wa Kigali hari za master plan zavuguruwe noneho byagiyemo bivuga ngo twaganiriye nabo babishyiramo noneho barabiteganya muri master plan y'umujyi ubu nta excuse ihari ngo uzahasanga bahashyize kiosque cyangwa uzahasanga bahashyize inzu cyangwa ikindi kintu nuvuga ngo izi sports center harateganijwe umujyi warabiteganije igisigaye ni ugushaka ubushobozi yaba mu nzego za leta yaba gushaka abafatanyabikorwa baza bakaba badufasha kubyubaka hari noneho n'uruhare rw'abikorera muri iyi polisi hari n'uruhare rw'abikorera bashora imari mu bikorwa remezo bya siporo nabo bafitemo umwanya ahangaha hari n'ibyo twatangiye gukora n'iyi polisi itarasohoka ariko tuvuga ko bigomba kujya muri polisi kugira ngo noneho bihabwe umurongo
mu minsi iri imbere tuzabagezaho bamwe mu bafatanyabikorwa bemeye gufasha no gufatanya na leta muri gahunda yo kuba twakubaka ibikorwa remezo aho twatangirira kugira ngo noneho twereke ko birashoboka yuko na leta ishobora gushyiramo amafaranga ariko noneho leta mu gihe ifite izindi gahunda uyu munsi birashoboka yuko n'umufatanyabikorwa yaza akabaye noneho nawe yajya muri gahunda yo kuba ya dufasha mu mu guteza imbere sport ariko no binyuze mu bikorwa remezo hari n'imicungire y'ibikorwa remezo bya sport mu buryo bibyazwa umusaruro bikinjiriza banyirabyo nabyo muri iyi police birateganijwe kubaka ni kimwe ariko noneho iyo micungire bitazagera ahantu mu myaka 5 mu myaka 10 bya bikorwa remezo byubatswe nta kintu bigikoreshwa kubera ko byarangiritse ariko se birashoboka yuko uyu munsi ibyo bikorwa remezo byakuba ko ariko noneho bikabyazwa umusaruro nababa jena bikorwa cyangwa se babaturage batuye aho ngaho nabo bakazakomeza uko basimburana uko abantu basaza haza abana bato bose bagakomereza kuri bya bikorwa remezo byubatswe